Iyo Imana igushaka ntuyicika, n'icyo yakugeneye ntuzagicika. Ikibazo ni uko tutemerana gusa. Abantu bavuga ngo Abahutu bose barishe, icyo cyaha muzakihane. No kuba turiho twebwe bidakuyeho ko ashobora kumpisha akica undi, bitanakuyeho ko ashobora kumpisha ntagire uwo yica. Nk'ubu Munyabugingo njya mureba, kuva ibyumweru 3 nahabaye sinigeze mbona atetse inyama. Ariko icya mbere, buriya uzakore neza, ntabwo uzi aho uzayisanga. Uwo mwana w'umukobwa yitwa Patricia Mukanziga, niwe mugore wanjye, asigaranye n'abana. Igihe kigeze umuryango w'iwabo wonyine uraterana. Bamaze guterana, ba se wabo, basaza be na musaza w'umukurikira bafata umwanzuro, b'abana bose bose n'abasigiye babajyana muri Nyabarongo. Ni ba sekuru babajyanyeyo, ni basaza b'umugore babajyanyeyo, barabafashe, barabahetse, babatwaye muri Nyabarongo. Umugore wanjye yagiye kwa nyirasenge ngo atahuke, asanga abana bose ntabahari. Baramubaza batese, arabaza ati: "Abana bari hehe?" Bati: "Ntabwo twabana n'abana b'inzoka mu nzu." Bamaze kubarohayo, umwana mutoya utarabashaga kugenda wari ku ibere yahetswe na musaza we bakurikiranaga. Bageze ahitwa mu Kayenzi, umwana aramubaza atese: "Ko wankunze cyane ukaba wampetse, unjyanye he?" Aragenda, abo bana bose babata muri Nyabarongo, barataha. Ngo barangize rero ndabimenye, ngo mbimenye rero, aho niho habaye ikintu gikomeye. Ese nzasubirayo kumuzana? Ese koko uyu muntu wari ubyaye karindwi azongera abyare? Abana banjye bose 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 bari abahungu. Ndagenda mfata wa mudamu ndamugarura, ariko ngitunguka iwabo naratungutse gutya, andebye abona niki, ahita ise rero ashaka kwitura hasi, araturika ararira, aravuga: "Turajya hehe?" Ntinje kukureba. Aturandeba iki? Ati: "Abana barabamaze, barabamaze, barashize." Atuza ababishe? Nti: "Ntago mbazi." Ati: "Ni ba papa na basaza banjye babajyanye muri Nyabarongo. Urajya he? Ubu se uraje ngo tuzabane dute? Ntabwo twabana." Niyo mpamvu rero nkunda umugore wanjye. Arambwira ati: "Ubuse buriya rero ntihazagire umuntu ubyina hagati y'umugabo n'umugore bamaranye igihe. Ubyinamo ariko ukazahiramo." Umugabo n'umugore bamaranye igihe ntukababyine hagati. Ah, nubwo waba usuti, nubwo waba umuha ibingana iki. Njya nseka abagabo avuga ngo uriya mugore ngo ni inshuti yanjye, ngo umugabo we ngo yaramunaniye. Ngo ntese barabyaranye? Ati: "Ntibafite abana bangahe?" Ati: "Batatu." "Wowe se mufitanye bangahe?" Ati: "Nta n'umwe." Uricara ukumva gukunda kurenza uko akunda umugabo we. Abagore n'abana beza, apfa kuba akuziho amateka meza. Ngo arangize, ngo turangize rero dusubiye iwacu rero, baraduhata bati: "Mugende natwe abasirikari turagiye." Dusanga ubwo bagiye Interahamwe zishobora kudusangaho. Ibyiza ari uko twumvira Inkotanyi. Ariko Inkotanyi rero, nimvuga Inkotanyi mujye muhita muca akarongo, muvuge ngo uze kuhagaruka. Inkotanyi, Inkotanyi. Hari n'igihe rero twe tubivuga, twabivuga abantu bakumva ni nko gukabya, cyangwa bakumva turavuga neza Inkotanyi kugira ngo zitwumve. Ah, Inkotanyi yumve mu buryo bw'umuntu wari gupfa nijoro saa 12 akabaho, uhita umwumva utyo. Kandi ndagira ngo mbaho uburemere buriya. Ngewe rero muri 73 na mbere yaho nibwo ba data wacu babataye muri Nyabarongo, baragenda bamara amezi 4 mu gishanga, mu bibaya, ahantu habaga hadahinze, bagira ngo barapfuye. Birwanagaho nijoro. Bukeye uwitwaga Sindabyemera Laburenti wari umudepite avuye mu nama i Kigali, abona umwotsi ucumba mu gicuku. Atuma abantu bajya kureba, basanga ni Mukarane na Rufonsi. Abo bari ba data wacu. Data yari hagati aho ngaho, arabafata, arabazamura. Mbere babanje kujya babyita muyaga, ubundi bakabyita intambara. Babihaga izina bashaka iyo babaga bageze ku bwicanyi. Arababwira ati: "Muyaga yararangiye." Barazamuka, baraza, basanga kuko byararangiye. Ejo bundi rero muri jenoside nibwo ikintu gikomeye cyabaye, nk'uko mwabibonye amarorerwa yabaye. Noneho barabatemaguye, barangije baranabatwika kugira ngo batazagaruka. Baravuga bati: "Nimwongera kubajugunya, bazongera baze nka cya gihe." Ariko ntangire neza, jyewe nk'umusore, nta gihe cyashiraga batadutwikiye. Iyo rero badutwikiraga, twari dufite umuturanyi aho hafi yacu, agasahura ibintu byacu, akabijyana, akajyana inka zacu. Cya gihe cyo gutwika cyazarangira, ndetse akanaduhisha ya matungo yacu n'imyaka, akabitugarurira, ndetse bakatwubakira n'akazu babyitaga kugondagonda, tukabamo. Akaba rero afite abakobwa batatu. Igihe kigeze nibwo nyogokuru yambwiye ati: "Noneho mwana wanjye, zana umukobwa umwe muri bariya." Ibyo ari byo byose, nubwo bagiye batugirira neza kuriya, ariko noneho n'ibindi byose bizajya binaza, noneho bazaba banigirira neza nabo ubwabo. Nzana rero umwana wabo, mushyira mu rugo. Igihe kigeze rero, muri ya matariki mwumva ngo indege yaraguye, hanyuma batwiraramo, ngo batwiraremo. Rero mfata abana, mfata umugore, mbajyana kwa data bukwe. Mpabagejeje, barambwira bati: "Nawe hama ahangaha," kuko ntabwo bwari ubwa mbere bampisha, nta nubwo bwari ubwa kabiri bampisha, nagombaga guhamaho. Ariko ndatekereza nk'umugabo, ndavuga nti: "Abantu mpaye abana n'umugore wanjye, ubu nanjye njye mu bana mpama ahangaha? Reka nsohoke ngerageze, nzagerageza ubundi buryo bwo kwihisha no mu nshuti n'ahandi." Ariko maze gusohoka, nibwo nagiye ngo ngere hirya, mpura na mama na barumuna banjye babiri. Igihe tugihagaze ahantu gato, tubona igitero kiraje. Igitero kije, tujya munsi y'umuhanda gake, turihisha, ariko kiba cyabonye mama, kiramutemagura, kimutsindaho. Nsa n'ukuruye inda gahoro nigiye hepfo, barumuna banjye nabo basa n'abirutse. Uwankurikiraga bamutsinda mu rutoki hirya, undi ariruka arabacika, ajya mu ishyamba ryitwaga Ndoha. Ntabwo rero we naje kumenya uko yapfuye, ariko nabimenye nyuma ko iryo shyamba bagiye kurisaka, nawe baramwica. Njyewe rero ndakomeza ndagenda, ngeze imbere mpasanga umubyeyi batemaguye wo ku musaza witwaga Rasito, umukecuru yitwaga Nyesi. Aboroga, arambwira ati: "None se urangira uti? None se ko ntari buguheke, ndakugira nte?" Musiga aho ngaho, ariko ari ahantu mu gashyamba, urumva ntabwo wabonaga aho ujyana umuntu. Ndatambuka ngo ngere hirya rero, nsanga hari inzu bamaze gutwika, ariko bahagaze ku miryango. Ariko jye sinamenya impamvu bafashe abana, babarunda mu nzu n'umukecuru, barayitwika, bakingira inyuma. Erega buriya iyo mwumva jenoside, kugeza ubu umuntu wese ntayishyikira. Bamutwikiramo, bamubaza ngo abana be b'abahungu baba hehe, ngo bagiye mu Nkotanyi. Ariko koko abana be b'abahungu babiri bari baragiye, umwe ndetse ubatuye hano yitwa Muvara. Baramutwika, umukecuru n'abuzukuru barashya, barashira. Ndangije ngira ubwoba, sinongera kugenda mu nzira. Nagiye mu mugezi, ubu ntabwo nawubabwira ngo muwumve. Njya mu mugezi saa 12:30 za nimugoroba, ngera kuri Nyabarongo hafi mu ma saa 11 ntavuye muri wa mugezi, ko induru zaravugaga, ibintu bikomeye. Ninyurira muri wa mugezi gusa, kuko ntawe ari kuza mu mugezi. Hakabaho nsanga hacuramye nkamanukamo, hakabaho nsanze ibiti bishinyitse bitya bikanshwanyurira imyenda. Manukamo kugeza ngeze muri Nyabarongo. Mpageze mpasanga abana b'abanyamasengesho nayoboraga, barambwira bati: "Turajya hehe? Dore ibitero hano haruguru." Umwana arambwira ati: "Icyo ndi bugushoborere, ngiye kukogana nkufatishe hakurya." Ankubita ku bitugu. Uwo mwana yitwa Yakobo, afite mukuru we hano ku rusengero i Remera. Iyo mpageze iteka sinamutambukaho ntamushuhuje. Erega burya hari abantu beza, hari abantu beza. Yakobo anshyira ku bitugu, ageze muri Nyabarongo hagati, kuko yagendaga asunika imirambo. Imirambo yari myinshi muri Nyabarongo, imanuka iva za Shyembe, Ikirinda, akagenda asunika abamama, asunika abana, asunika abagabo. Twabonagamo n'abambaye amataburiya b'abaganga bishwe. Agasunika, ariko agezemo hagati arambwira ati: "Pase." Nti: "Karame." Ngira ngo agiye kumbwira ati: "Ndananiwe, mvaho." Arambwira ati: "Ntuzi ko ndi umunyamasengesho?" Nti ati: "Imana imbwiriye ubu ngubu hano mu mazi ko iyi ntambara itazakwica, ahubwo uzakorera Imana." Yakobo yampanuriye turi mu mazi: "Uzakorera Imana." Ijwi rirabimbwiye, ndaryumvise. Nti: "Nyamuna gerageza dufate hakurya." Burya rero ubuhanuzi ushobora kubwumva kuko uri mu mahoro, ariko iyo uri mu makuba, kuvuga ngo Imana iravuze cyangwa ntivuze ntacyo bigutwaye. Ibyiza ni ugufata hakurya ukava muri Nyabarongo. Tubyumve kimwe, tubyumve kimwe. Nanjye ubu sinkibivuga mbabaye nk'uko nari mbabaye icyo gihe. Ariko ngo umare gufata hakurya, nari mfite Bibiliya yanjye n'indirimbo, ariko hari hatambutseho n'ubuhanuzi ku rusengero nayoboraga. Baravuga bati: "Amaraso aramenetse, ibintu birakomeye, kandi intambara ibaye buri wese azayumva, n'uruhinja ruri mu nda ruzayumva." Ubwo mfashe hakurya ngo ndangize rero, nibwo naje gahoro gahoro ngera ku rusengero. Abantu barambona ntambuka, barambwira bati: "Ko ufite Bibiliya?" Ndi umurokore. Njya mu rusengero. Ngeze mu rusengero ndavuga nti: "Nanone ntabwo nzaba muri uru rusengero ntabwiriza. Niba ture yaza nkayibwiriza bagafashwa ntibatahe, ariko simbabwire ko ndi impunzi." Batese kubaha ugacya ukahaba byagenze biti? Ntigewe numva kuba aha ngaha ntacyo bintwaye. Kubabwira ngo ndi impunzi, bakajya gutanga amakuru hanze, numvaga bari buze kunshaka. Ariko ngo bigeze ku mugoroba, umuntu umwe witwa Munyabugingo arambaza atese: "Uwakujyana mu rugo?" Ndamwongorera, ariko nubwo unjyana mu rugo, njyewe ubu ndahunze, ngiye aho numva i Kabgayi. Arambwira: "Toya, ngwino." Aragenda acukura umwobo mu nzu ye. Arangije, hejuru y'umwobo ahasiga akaryango nzajya anyuramo. Hejuru y'umwobo ashyiraho urugi, hejuru y'urugi ashyiraho ibitaka, hejuru y'ibitaka anyanyagizaho ubwatsi bw'inyana. Noneho rwa rugi, abantu bavuga ngo Abahutu bose barishe, icyo cyaha muzakihane. No kuba turiho twebwe bidakuyeho ko ashobora kumpisha akica undi, bitanakuyeho ko ashobora kumpisha ntagire uwo yica. Nk'ubu Munyabugingo njya mureba, kuva ibyumweru 3 nahabaye sinigeze mbona atetse inyama. Ariko nza kugira n'amahirwe, mujye mubyumva gahoro, njye ndabyumva cyane kuko nijye nyirabyo, ariko mureke mbivugeho. Imana ihishura ko muri ako kaga nzajya nywa amata. Nibaza ahantu nzayabona. Noneho mbona byanakomeye, ntabwo wava mu mazi nkaho ngo wibaze ngo uzanywa amata. Sinanabitekerezaga, natekerezaga kubaho. Ariko Munyabugingo ngejeje iwe nsanga afite inka imaze amezi 2 ibyaye. Umugore we yarapfuye, yarasigaranye akana. Ya nka imaze amezi 2 ibyaye, Munyabugingo n'akakana, muri bo ntawe uzi gukama, nta n'unywa amata. Arambaza atese: "Uzi gukama?" Nti: "Unywa n'amata se?" Nti ati: "Noneho jya uyakama uyanywe, ku mugoroba ukama ndi uyanywe." Ibyo byumweru nahabaye. Nasohotsemo nyaga munyabugingo. Rero ntabwo, mureke mbabwize ukuri, ntabwo munyabugingo yampishe gusa, ahubwo yaranankamiye. Mwumve namwe ibyo bintu, ariko biragoye kubibwira umuntu utarigeze ubona umuhisha. Aba yumva abantu bose barabaye ibisimba. Muri ako kaga rero, ngo birangire, munyabugingo araza aranyongorera ati ngo hari abantu bateye bageze hafi aha, none jye ndashaka kugenda, uzasigara aha. Rero ntoya abo bateye nibaza, ahubwo wowe jya muri uyu mwobo, nanjye ndagiye. Abo bateye ninsanga bumva neza, nzabazana bahakuvane. Munyabugingo ajya mu mwobo, kandi yawucukuye azi ko ari jye awucukuriye. Ntiyawucukuye se azi ko ari jye awucukuriye? Ariko nawe ahita awujyamo n'umwana we. Ngo ndangize, ndasohoka njya hariya hano hariya i Kabgayi nyine. Tubaye aho ngaho, ku mugoroba nibwo twumvise imbunda ivuza amashyi. Urumva, abantu b'abaturage ntitwari tuzi n'uko imbunda ivuga, ariko twumva imbunda ivugije amashyi, papa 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 papa. Tubona baduhigaga bari binjiye mu nkambi, batangiye gusohokamo. Hari uwitwa Gasirikari wabagamo, yari yaravuze ngo azica Abatutsi 1000. Bukeye abivaho, aravuga ati nzica 100. Amaze kwica 99, nibwo ako kabunda kavugije amashyi. Dusohoka mu nkambi, twasanze Gasirikari agaramye nka hariya yapfuye. Wa wundi wajyaga aza gufata abantu akabica, agira ngo yahuye n'urusasa agenda, ruhita rumutsinda aho ngaho. None abapasiteri bose barahunze. Nkuzaniye imyenda y'umubatizo. Jenoside nirangira neza, bari batarayita jenoside, nirangira neza, dore tubana hano mu mashuri, wasenze nijoro ndabyumva, numva uri pasiteri, uzajya utubatiza. Rero ansigira imyenda, ariko yansigiye imyenda numvaga ntashakaga ahari kuzongera gukorera Imana, numva nshidikanye. Ariko ngo amare gutura imyenda y'umubatizo aho ngaho nijoro, ndibaza iyi myenda y'umubatizo nsanze ite hano? Iyo Imana igushaka ntuyicika, n'icyo yakugeneye ntuzagicika. Ikibazo ni uko tutemerana gusa. Wemeye ikindimo, nkemera ikikurimo, ibintu byaba byiza. Uyu mugabo nubwo yampamagaye, yampamagaye ntari hafi, ariko ndavuga nti ni muri Kanombe, ati ntabwo nareka kuza muri Kanombe. Ngo birangire rero, tugeze aho ngaho, buracya abasirikare badukoresha inama, baratubwira bati mutahe mujye iwanyu, nimugera iwanyu muzaba abagabo, ntawe uzongera kubica, muzasangayo ingabo zacu, muramenye muzakore mubeho. Batubwira ngo tugiye gutaha, tukumva twahama mu nkambi. Ako wasize hirya hariya kugira ngo utinyuke usubireyo. Uzi ko ubu hari abantu batarasubira iwabo kandi mubona aho ibihe bigeze? Ubu se amatongo yanjye ko ntarubaka y'inzu? Ntabwo ndubaka inzu kandi amahoro arahari, ariko mba numva nzagenda nkayubaka. Ryari se n'iyi myaka? Ariko ubu nzayubaka kuko mbitekereza. Nintanayubaka, nzareba umwana umwe muri bariya, ngende mureke ahubake, cyangwa n'undi n'undi. Ubwo se nzaba ntahubatse? Ngo turangize rero, dusubiye iwacu. Rero baraduhata bati mugende natwe abasirikari turagiye. Dusanga ubwo bagiye, Interahamwe zishobora kudusangaho. Ibyiza ari uko twumvira Inkotanyi. Ariko Inkotanyi rero, nimvuga Inkotanyi mujye muhita muca akarongo, muvuge ngo uze kuhagaruka. Inkotanyi, Inkotanyi. Hari n'igihe rero twe tubivuga, twabivuga abantu bakumva ni nko gukabya, cyangwa bakumva turavuga neza Inkotanyi kugira ngo zitwumve. Inkotanyi yumve mu buryo bw'umuntu wari gupfa nijoro saa 12 akabaho, uhita umwumva utyo. Kandi ndagira ngo mbaho uburemere. Buriya nuhura n'umuntu wacitse ku icumu, ujye umubaza icyamubayeho. Hari abafashwe ku ngufu mu ruhame nk'aho. Hari batwebwe twanyuze mu mazi, hari abandi noneho bagiye batwikirwa mu mazu nk'ayo bakavamo. Hari abataburuwe mu nzobo bakajya bavanwa mu mirambo. Hari n'abo bagiye batema amajosi akagwa, nyuma yaho bakayadoda. Turamufite aha Kabeza witwa Devota, namusanze hari i Remera, ijosi ryarabaye rityo, bakajya bagenda begura, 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 begura kugeza umubiri ufatanye. Noneho ngo igihe kigere rero dusubiye iwacu, naragiye mpageze, abasirikare banyereka aho ndara. Mu ijoro, mu gicuku, nibwo abantu batwaye inka zacu. Hari ukuntu igitero cyatwaraga inka, noneho waba ufite amafaranga 1000 cyo kugurira Interahamwe inzoga, ukavuga uti: "Iriya inka ikamwa nimuyimpe njye nyikamira," ukabaha inote y'1000. Izacu rero zari nziza, bagenda bazigura. Noneho ndayaho, buri wese aravuga ati: "Pasiteri yaje, ngo yaraye hariya i Murundi, none buri wese ufite inka ye azinduka ayijyaneyo, kuko nagusangana inka y'iwabo azavuga ko ari nawe wamaze abantu babo." Inka zose barazinduka bazirunda aho ngaho. Narazindutse nsanga inka hafi 20 n'inyana nka 10 n'izihaka, nzisanga aho. Ndazireba, ariko nazibona nkabona ni inkungu y'iwacu. Ndazireba ngo ndangize, ndazitegereza, ndavuga nti: "Izi nka sinzazitungira ino." Navuye iwacu iyo nshoreye inka, nambuka Nyabarongo nshoreye inka, nagera aho abasirikari bari nkaryama, nkinikiza nimugoroba ngakama, bakamfasha. Mu gitondo ntindagiye, bati: "Wasibiye?" Ntoya, nkakata inkoni nkaza. Nazororeye hano i Nyabisindu. Najya no inka zanjye zarishaga muri ya museya ahangaha hahindutse kiye, najyaga nzikubitamo bakareba, bakavuga bati: "Uyu mugabo yavuye i Bugande." Bumvaga nta handi umuntu yakura inka hano mu Rwanda. Ngo ndangize rero, nibwo namenye rero amarorerwa yabaye ate. Rero umudamu wanjye asigaranye n'abana. Igihe kigeze umuryango w'iwabo wonyine uraterana. Bamaze guterana, ba se wabo, basaza be na musaza w'umukurikira bafata umwanzuro, b'abana bose bose n'abasigiye babajyana muri Nyabarongo. Ni ba sekuru babajyanyeyo, ni basaza b'umugore babajyanyeyo, barabafashe, barabahetse, babatwaye muri Nyabarongo. Umugore wanjye yagiye kwa nyirasenge, ngo atahuke asanga abana bose ntabahari. Baramubaza batese, arabaza ati: "Abana bari hehe?" Bati: "Ntabwo twabana n'abana b'inzoka mu nzu." Bamaze kubarohayo, umwana mutoya utarabashaga kugenda wari ku ibere yahetswe na musaza we bakurikiranaga. Bageze ahitwa mu Kayenzi, umwana aramubaza atese: "Ko wankunze cyane ukaba wampetse, unjyanye he?" Aragenda, abo bana bose babata muri Nyabarongo, barataha. Ngo barangize rero ndabimenye. Ngo mbimenye rero, aho niho habaye ikintu gikomeye. Ese nzasubirayo kumuzana? Ese koko uyu muntu wari ubyaye karindwi azongera abyare? Abana banjye bose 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 bari abahungu bose, nkagira umwana w'umuhanga w'imfura wari usigaye asigariraho mwarimu, yajya kwinywera inzoga, umwana wanjye agasigara yigisha. Ariko umwana akagira umwana w'inshuti ye w'umugabo twari duturanye, ndanga kuvuga mu mazina cyane kuko twari duturanye, n'ubu turacyaturanye, ariko niyo namuvuga arabizi. Yari afite umwana, noneho abwira umwana w'iwanjye ati: "Iwacu nijoro bavuze ngo bazabica." Ati: "Ndababwira ngo nimunabica bose muzabica, ariko Piyeri muzamureke, ndamukunda, n'inshuti yanjye." Mujye mukunda abana, mukunde urubyiruko. Ku buryo uwo mwana baraje barigamba ngo babishe, aravuga ati: "Na Piyeri mwamwishe?" Ati: "Nzajya muri Nyabarongo, nzamusangayo kandi nzanamubona. Ngiye nzagenda, buriya ntiyapfuye, nzagenda nitumburemo, nzamubona." Umwana bamaze igihe bamufungiye mu nzu. Ariko noneho nyuma yaho, aho nziye mbwiye umudamu ntitwigendere, kuko nafashe icyemezo bingoye, ariko numva nafata icyemezo. Icya mbere, buriya uzakore neza, ntabwo uzi aho uzayisanga. Icyo gihe baduhisha. Nari umwana w'umusore, muzi ukuntu abana b'abasore bakunda ibiryo. Nari umwana w'umusore, noneho uwo mukobwa bakajya guhinga, twebwe twasigaye mu nzu. Uwo mwana w'umukobwa yitwa Patricia Mukanziga, niwe mugore wanjye. Ngo arangize agaca ruhanda, akavuga ati: "Ariko ba bantu bo bashonje." Akaza akatwarura ibiryo akaduha, yarangiza agasubira mu murima. Noneho ngo arangize ibyo byose, ndabitekereza, ntekereza ukuntu baduhishaga, ntekereza ukuntu badusahuriraga imyaka, ntekereza ukuntu bayidusubizaga. Ndavuga: "Ntoya, ngiye gufata icyemezo nk'umugabo, ngiye kumugarura." Umutima umwe ukambwira ngo mugarure, undi mutima nkumva urukerezo ruciye mu mutima. Ese warekeraho ko iminota ishize? Siko wambwiye? Urukerezo rugaca mu mutima, nkumva rurankereye. Noneho icyabaga gikomeye rero, nkabaza umutima, ukambaza. Buriya mu muntu habamo inama, inama mu mutima hakorerwamo inama. Nkumva umuntu umwe aramanitse arabajije ngo: "Uramugarura se buriya azongera abyare?" Urukerezo ngo pya, nti: "Ntabwo azongera kubyara." Undi akamanika ati: "None se uzapfa utyo?" Urukerezo ngo pya, ngo: "Nzapfa utyo." Buriya rero ubwo atari simwe byabayeho, kandi simbibifuriza, ariko gufatira icyemezo aho hantu biragoye. Ese njye kubaza abo ducikanye ku icumu barampa inama, njye gusaba andi nama yo kugira ngo ngarure uyu muntu? Wowe se nari kukugisha inama ukayingira yo kumugarura? Numva mfashe icyemezo, ndavuga ngo: "Okay." Nagifashe inshuro enye nkivaho. Ku mugoroba ngafata icyemezo ko njyayo rwose nkamugarura. Umuntu nijoro akamanika mu mutima akambaza ngo: "Ubwo se uratungukayo barakwakira bati?" Nkumva nisubiyeho. Ariko buracya umwe waramanika arambwira ngo: "None se buriya bariya bantu bazagukunda mubane neza?" Nkumva urukerezo ngo: "Ya, ntimuzabana." Ariko bigeze aho mu gicuku, numva ko ijwi rimanuka rirambwira ngo: "Nijye wakurinze, genda ukore neza, ibindi byose nzabyimenyera." Ndagenda mfata wa mudamu ndamugarura. Ariko ngitunguka iwabo, naratungutse gutya, andebye abona niki, ahita iserera, ashaka kwitura hasi, araturika ararira, aravuga: "Turajya hehe?" Ntinje kukureba. Aturandeba iki? Ati: "Abana barabamaze, barabamaze, barashize." Atuza babishe? Nti: "Ntago mbazi." Ati: "Ni ba papa na basaza banjye babajyanye muri Nyabarongo. Urajya ye? Ubu se uraje ngo tuzabane dute? Ntabwo twabana." Niyo mpamvu rero nkunda umugore wanjye. Buriya umugore wanjye yanyemeye mu gihe wowe utari kunyemera. Wari kwibwira ngo yenda urabanza ukure. Burya abantu ni abahanga, abantu baratekereza, ni abanyabwenge, ni abanyabumenyi, bakora analyse ku byo bumvise, ibintu nk'ibyo. Ariko noneho arambwira ati: "Ubu se tuzabana dute? Ndabizi ntacyo twapfaga, ariko se twabana dute? Ho kanyagwawe, ntabwo twakongera kubana, abana barabamaze. Ubu se tuzongera tubone umwana?" Nti: "Ibyo byihorere, na kera nakuzanye nta mwana dufite." Arambwira ati: "Taha noneho." Ati: "Ndabitekerezaho." Buracya ndazinduka nsubirayo, ndamubwira nti: "Twigendere." Nti: "Nta nubwo tuzaba ino, tuzajya kuba i Kigali." Ati: "Ya baba we," ati: "Nijoro iwacu bambwiye ngo wabaye inzigo, wabaye inzigo. Iyo abantu bishe abantu ntibongera gusubira muri uwo muryango, bari inzigo ntoya. Ntabwo ari wowe wicanye, ahubwo va mu nzigo wowe wiyizire, bakwiciye abana. Ahubwo babivuze neza, va mu nzigo." Atari kurabizi, ati: "Reka tugende." Buriya rero ntihazagire umuntu ubyina hagati y'umugabo n'umugore bamaranye igihe. Ubyinamo ariko ukazahiramo. Umugabo n'umugore bamaranye igihe ntukababyine hagati. Ah, nubwo waba usuti, nubwo waba umuha ibingana iki. Njya nseka abagabo avuga ngo uriya mugore ngo ni inshuti yanjye, ngo umugabo we ngo yaramunaniye, ngo. Ntese barabyaranye? Ati ntibafite abana bangahe? Ati batatu. Wowe se mufitanye bangahe? Ati nta n'umwe. Uricara ukumva gukunda kurenza uko akunda umugabo we. Abagore n'abana beza, apfa kuba akuziho amateka meza. Ngo arangize arambwira ati twigendere. Ubundi se iby'inzigo turabizi, turaje ngo tumare kuzi induru isigara ivuga agiye kumwica, azamwica, ingoma ni iyabo, buriya nta kundi, ntabwo yashaka undi uriya gihari. Namuzanye asanga niki tuzi i Kigali, yari afite ibiro nka 20 na cyangwa 30. Kuva abana be bapfa bamwicira, ntabwo yongeye kurya. Wumve nawe uwo muntu. Ariko si ubu wamukwereka nuko bampamagaye nihuta. Uzabitegure neza, ikindi gihe nzamubazanira abe ari nawe ubaha ubuhamya. Ngo birangize rero, turaza dutuye hariya i Nyabisindu. Noneho buriya abantu ntabwo bashoboka, hakaza nk'abantu bagenzi be bahuje ubwoko, bakambwira bati yewe kanyagwa, ubona kureba ati. Ariko jye nawe twarabanje tunoganya inama, turavuga duti noneho ubu abantu bazatubyina hagati, ubwoko bwawe jya ubwakira wumve ibyabwo, nanjye abanjye nzajya mbakira numve ibyabo, ariko ntukajye wemera ibyabo, tuzajya tubivugana nijoro. Akambwira tuzi noneho ibyo bambwiye ngo uzanyica, ntibihorere. Ariko nanjye bene wacu bakaza bakambwira bati yewe kanyagwa, twari tugize amahirwe tugusigaranye, dore za gacaca ziraje, ubu se kuko yewe yewe, ariko se uri muzima se nturoze? Ngaho nimundogore rero. None se ubu ngire nte? Niba ndoze ubu nagira nteze? Ariko buriya nimureke mbabwire, buriya hari ijambo tujya dukora dusezeranya mukarisuzugura, iri jambo rivuga ngo mubaye umwe, kugira ngo uzaribohore biragora. Uzasiga se na nyoko ubane n'umugabo wawe n'umugore wa karamata, mwembi muzaba mubaye, birahambirana bigakomera. Ngo birangire rero akantekerereza, hari n'igihe yigeze kuganira n'abantu bari bavuye i Cyangugu, baganira bagira ngo nasinziriye. Burya Abanyarwanda ni abahanga, ushobora kugira ngo umuntu yasinziriye ari maso. None se nta n'ushobora kugona? Usibye ko njye ntabikora, ndi pasiteri. Ariko bagize ngo nasinziriye. Noneho ngiye kumva numva arababwira ngo ariko se ubundi iyo mumbwira ngo azanyica, muba mushaka ko mpungirahe? Batoya ntabwo wari kugaruka, ubu waradutsindishije, wagombaga guhama ahandi tukagushyingira undi. Ati undi ndi? Ati ariko se ubundi mwari kunshyingira uwagiye kuri bariyeri? Mwari kunshyingira nde? Noneho mwaranyiciye n'abana. Arambwira ati ariko ubu iyo mwumva, ubwo ni akaganiro bikoreraga muri sari iwanjye mu nzu i Nyabisindu, arababwira ati usibye ko twihagararaho, mubona turi abantu n'ibintu basaza bacu bakoze na ba data, ubu ahubwo mwaretse tukareba ukuntu twikuraho iki kibazo. Bati nta wagushobora, turigendeye. Ubwo bamubisikanyeho ngo bazamukure iwanjye, nanjye mukomeraho, kandi Imana ishimwe yarankomeje. Imana ni umuhanga burya. Ngo birangire rero, Inkotanyi nkabona burakeye, nkabona baratubwiye bati nimubeho mukabaho, nkabona nyakubahwa afashe ijambo. Ariko buriya tujye tubivuga tunabigarukeho, twagize umuyobozi. Twagize umuyobozi buriya twagize umuyobozi utajegajega. Ntabwo mbibabwirira ko namwe mutabizi, ariko twagize umuyobozi akabwira uwacitse ku icumu ati va mu nzu ya rubanda, Imana izaguha inzu ndabizi. Akabwira uwavuye hanze ati va mu nzu y'abandi, ukayivamo. Nimureke mbabaze, ubu iyo tuza kuba turi mu mazu twabohoje, twari kuba turi abagabo? Ngo birangize, bukeye rero njya kwaka icyangombwa ngo nze nibere mu mujyi, njye nkorera umurimo w'Imana hano mu mujyi. Ngiye kucyaka nsanga barabaza abanyamubatizo iwacu. Umushumba wacu arambwira ati: "Genda uba utubariza abanyamubatizo, hanyuma niturangiza turaguha icyangombwa ugenda i Kigali." Mureke mbabwire, ikigeragezo iyo cyakubayeho akaba ari ubuhamya uzatanga, Imana ihora iza kubusura. Mubona bazaga umubatizo, hazamwo umwana witwa Uwitonze yambaye imyenda y'umwana wanjye w'imfura. Arinjira arambwira ati, mbona arikanze, ntese niki? Ati: "Iyi myenda nambaye ni iy'umwana wawe." "Ninde se wayiguhaye?" Ati: "Bajya kubata muri Nyabarongo babakuyemo imyenda barayiduha." Ati: "N'akanaka arayambaye, n'akanaka arayambaye, n'akanaka arayambaye." Umutima urambwira ngo iyi myenda ubu uyu mwana arayisubira nayo. Umutima urambwira ngo yimwake. Umutima urambwira ngo ubayisubiranyeyo waba uri muzima. Ariko hirya y'iminota nk'ingahe numva Umwuka Wera aratabaye, arambwira ngo nubona iyi myenda uraba ubonye umwana. Mbwira Witonze ntiwatsinze, taha, nta kibazo. Burya bo bicaga cyane ngo bajyane ibintu byose, kuko niko babaga bababwiye. Mwokabyarama, nimureke mpagararira ahangaha, nzasubukurira ahangereje ubutaha. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo nimuntumira noneho nzaza nzanye n'umudamu, nzavuga agace gato, akandi nawe akavuge. Twigeze kuganira turi hari Ikinyinya, korali ya Gisenyi yadusuye, aravuga ati: "Hari umugabo wangiriye neza," ati: "Ndumva namuha inka ariko sinyifite." Nijye wari uyoboye gahunda, ndi umushumba waho. Umugabo wamugiriye neza ninde? Nari ntaramenya ko ari iki. Uwo muntu yaha inka ni uwahehe? Noneho ngo ajye gusoza aravuga ati: "Ni uyu mugabo wanjye arampagurutse." Ahwi, burya rero abagabo turafuha. Erega ubundi muzampamagare nabigishe. Ubuhamya ni bugufi ariko inyigisho zo zirahari. Muzanampamagare mbigishirize. Noneho maze kwiruhutsa, régional wari waherekereje korari ahaguruka yiruka, aravuga ati: "Mada, iyo nka udafite umuhaye, mu cyumweru gitaha nzayizana ndayiguhaye." Ni uko Inkotanyi zatsinze, ni uko Inkotanyi zafashe iki gihugu kandi zigifata kubw'ubushake bw'Imana. Nshuti zanjye bakundwa, twibuke neza, twibuka abasize amaraso yabo hariya ku rugamba. Tujye twibuka abacu, twibuke, tujye twibuka abacu bazize jenoside, ariko twibuka n'abaturokoye. Baracyahari yego, ariko tuzajya tubibuka. Imana ibahe umugisha kandi muhumure, mukomere. Dukomeje na bagenzi bacu bacitse ku icumu, kandi turagira ngo tubwire n'aba bandi bagiye bahisha abantu, namwe mwarabibonye, batangiye kubaha n'imidari. Aho bagiye babashyira na hariya muri stade, bakavuga bati: "Noneho muri n'abarinzi b'igihango." Ese ubwo wanyambuye mikoro, rahira ko wabibasha? Imana ibahe umugisha, Imana ibafashe, murakoze cyane.